warigeze ugira ikibazo cya constipation cyangwa se icyo bita impatwe mu Kinyarwanda ndatekereza ko igisubizo ari yego kuko twese dushobora kuyirwara kandi ushobora kuyirwara igihe runaka cyangwa se igihe cyo cyose ushobora kuyirwara constipation mu bantu batanu umwe abayirwaye ushobora rero kuyirwara igihe gitoya cyangwa se ukayirwara igihe kirekire igasa nk'aho ari karande cyangwa se nk'aho ari chronique muri video ngiye kugezaho igitera constipation mubwire n'uko wayirinda cyangwa se uko wayivura igihe wayirwaye uko wayirwanya mu buryo bw'umwimerere icyo wakora kugira ngo urwanye constipation izigiye gitoya cyangwa se n'izigiye kirekire iyi zigakira vuba cyangwa se iyi zikakubaho karande mbere yo gutangira ndakwibutsa gukora subscribe n'utarayikora kugira ngo utazajya ucikwa na video n'imwe n'imwe wo gukora akazogera kandi ubyisheringa ugeze ku bantu benshi cyane mbere ya byose constipation cyangwa se impatwe ni iki ni ukwituma inshuro zitageze no kuri eshatu mu cyumweru aya ni amakuru meza ni amakuru y'ingenzi cyane kuko hari abatekereza ko umuntu agomba kwituma buri munsi cyangwa se gukora kaka buri munsi si byo kuko ntabwo abantu bose ariko bayikora buri munsi icy'ingenzi ni uko wumva mu nda yawe nta kibazo ufite wumva mbese amara yawe adafite ikibazo adafite ibyuka mu nda ni ukuvuga ko nubwo waba utituma buri munsi ariko wumva mu nda yawe nta kibazo ufite si ngombwa ko ushakisha uburyo bwose kugira ngo ushobore kwituma buri munsi nyamara iyo utituma buri munsi ukumva mu nda bimeze nabi wumva bizamo ibyuka ugasanga bituma bigoranye icyo gihe ufite constipation cyangwa se impatwe nk'uko twabivugaga mu Kinyarwanda noneho ni iki gitera constipation ikiyitera kenshi usanga ari ukutarya ibintu birimo fibre dukeneye kurya hagati ya garama 25 na garama 30 za fibre buri munsi ikibazo ni uko usanga abantu benshi barya fibre zitanageza kuri 20 ku munsi barya fibre zitageze kuri garama 20 ku munsi bivuze ko dufite ikibazo kigaragara cyane cyo kurya fibre nkeya ku mafunguro yacu kandi umubiri wacu ukeneye fibre nyinshi buri munsi umubiri wacu ukeneye ko dufata fibre zifasha amara yacu gukora neza niyo mpamvu iyo utarya ibiryo birimo fibre usanga wagize ikibazo cya constipation icya kabiri gitera constipation ni igihe udafite amazi ahagije mu mubiri icya gatatu gitera nanone constipation ni ukuba udakora imyitozo ngororamubiri iyo ukora siporo bituma amara yawe amera neza akora neza ikindi gitera constipation ni stress ku bantu bamwe stress ituma bagira diyare ariko ku bandi usanga stress batera ahubwo constipation rero ugomba kwirwanya kurwanya stress wenda uri muri bariya bantu iyo bafite stress usanga bafite bagira constipation amara yabo akifunga neza neza stress ntushobora kuyikiza burundu iyo yabaye chronique ntushobora kuyikiza burundu cyangwa se iyo yabaye kandi ariko ushobora kumenya uko kuyitwara cyangwa se uburyijeramo ari nacyo kibazo cyane hano niba ahangaha ushobora kuba kurwara constipation ugomba kumenya uko utwara stress yawe kujera stress yawe uko wirinda stress kugira ngo ukomeza kugira iki kibazo cya constipation ikindi cyatera constipation ni imiti imwe n'imwe usanga hari imiti imwe n'imwe iyo uyinywa igihe kirekire iyo uyifata igihe kirekire ishobora kugutera ikibazo cya constipation cyangwa se gukora nabi kw'amara yawe niba rero ufata imiti igihe kirekire baza muganga wawe akugira inama niba mubaze niba iyo miti itazakugira ingaruka ku mara yawe niba rero ari byo umubaze n'icyo wakora kugira ngo wirinde ibibazo byose byaterwa n'iyo miti uri kunywa wumvise rero ibitera constipation ya karande icya mbere ni ukurya ibiryo bitarimo fibre icya kabiri ni ukutanywa amazi ahagije icya gatatu kudakora imyitozo ngororamubiri icya kane ni stress icya gatanu ni imiti imwe n'imwe ukwiye kwitonda rero kugira ngo utazagira ikibazo cya constipation
noneho ni ikihe gisubizo cy'umwimerere kuri constipation nabivuze kare kurya ibiryo birimo fibre buri gihe wabigenza ute kugira ngo ifunguro ryawe ryose ribe ririmo fibre buri munsi ugomba kwirinda ugomba kwibanda ku biribwa birimo imbuto n'imboga inyameke cyangwa se n'ibinyamisogwe ibinyamisogwe wenda ni nko kuvuga ibishyimbo ubunyobwa amashaza soya n'ibindi ibinyampeke rero harimo ingano umuceri umuceri ariko utari umweru utari wa muceri w'umweru hari umuceri uri komple umuceri utari umweru umuceri mwiza utari umweru ahantu benshi barayicuruza ariko ukabifata buri munsi kuko usanga abantu bamwe bategereza ko barwara ko bagira ikibazo cya constipation bakabona kurya bya biribwa byose bikize kuri fibre babona bakize babona cyangwa se borohewe bimaze kugenda neza bagatangira kwisubirira kuri amafunguro yabo atarimo fibre igisubizo rero nuko ugomba kumenya kurya amafunguro arimo fibre buri munsi niba rero ushaka kumenya urutonde rw'ibiryo bikize kuri fibre kandi biboneka hose ku buryo bworoshye unyandikire muri comment nzakugezaho urutonde rwabyo nuko wabibona igisubizo rero cya mbere ni ukurya buri munsi ibyo amafunguro yuzuyemo yiganjemo fibre igisubizo cya kabiri ni ukunywa amazi uburyo buhagije noneho kunywa bihagije kugira ngo za fibre wariye zishobore gukora neza zishobore kuyoboka umubiri neza umubiri wacu rero ukeneye ibintu nka litiro ebyiri n'igice z'amazi litiro imwe iza mu byo twariye buri munsi litiro imwe n'igice yindi ugomba kuyibona mu byunywa mu mazi icyayi ikawa se amasupu niba wumva ko wumva amara yawe yifunze ugirwa inama yo kunywa amazi menshi kugira ngo urebe amazi ahagije cyangwa se ukanywa amazi yiganjemo magnesium ariko utayanywa buri munsi aya mazi ya magnesium si ngombwa ngo uyanywe buri munsi cyangwa se unywe menshi kugira ngo kuko amara yawe ashobora kutayasipota ntiyashobora kuyakira buri munsi kandi ari menshi ushobora kunywa nk'ikirahure kimwe buri munsi bikagufasha bigafasha amara yawe gukora neza niyo mpamvu atari ngombwa kuyanywa buri gihe aya mazi arimo magnesium ntabwo ugomba kuyanywa buri gihe wayanywa gusa igihe wumva wagize ikibazo amara yawe wumva afunze hari ibyuka bibi mu nda biragufasha wumva mbese kwituma binakugoye icyo gihe nibwo wayanywa igisubizo cya gatatu rero nicyo nahoze mvuga haruguru ni ukongera imyitozo ngororamubiri imyitozo ngororamubiri ifasha cyane amara yawe gukora neza uhitamo imyitozo wishakiye wenda nko kugenda n'amaguru natation koga nyine yoga imyitozo ushoboye wihitiyemo ushobora wenda no kumasa igice cy'inda yawe uryama ugaramye amaguru akarambuka neza warangiza ukamasa amara yawe kumasa ku nda ni gutya umasa wenda gutya igice cyo ku nda gutya uzunguza uzengurutsa gutya icyo gihe ukoze masaje ku gice cy'amara yawe gutyo gutyo iyo umaze gukora masaje ku mara yawe amara yawe aratangira agakora neza mbese uryama ugaramye nk'uko nabikubwiraga amaguru yawe arambuye imeze neza warangiza ukamasa igice cy'inda yawe ni umuti nawo w'umwimerere undi muti w'umwimerere nawo ni ukurya amavuta ya elayo cyangwa se amavuta ya olive amavuta ya olive afasha amara yacu gukora neza cyane kandi usanga abantu barwara constipation ari abantu bakunze kutarya barya gake cyane ngo bashaka kugabanya ibiro cyangwa se kugaridarinye mbese ibi si byiza byo kwicisha inzara kuko bishobora kugutera ibibazo byinshi cyane harimo na constipation nyine dukeneye amavuta rero meza nka y'ibimera nk'aya mavuta ya olive n'ayandi kuko turinda indwara nyinshi cyane kandi akaduha ibinure byiza mu mubiri wacu undi muti ni ukurya igikakarubamba ufata igikakarubamba ugakuramo ya jeri yacyo ya jeri ya parti y'umweru irimo hagati
hanyuma uka wenda wagrata kugira ngo ubone jeri cyangwa se n'ufite uburyo wayisya ukayisya ugafata ikiyiko kimwe cya jeri wavanze n'ubuki ugashyira mu mazi ukanywa cyangwa se ukafata ikiyiko kimwe cya ya jeri kivanze n'ubuki ukakinywa cyonyine utashyize mu mazi ukabinywa buri mugoroba nyuma y'iminsi itatu umaze kumva ko amara yawe akora neza ya constipation yatangiye gukira utagifite ikibazo cya constipation. Voilà, ni biro byari bigize video y'uyu munsi. Nizere cyane ko wamaze kumenya igitera constipation, uko wayirinda cyangwa se n'uko wayivura wayirwaye. Ntiwibagirwe kandi kuduha like, sharing kandi utwandikire no muri comment ibyo ushaka ko twifuza ko tukugezaho. Naho mu yindi video rero, bye.